cyatangiye gato nyuma y'ivumburwa rya Amerika ryakozwe imyaka irenga 200. Ubwato bukagenda iminsi n'amezi mu nyanja bupakiye ibicuruzwa by'abantu babaga bajyanwa mu bucakara. Amamiliyoni y'Abanyafurika abatwa bunyago agurishwa muri Amerika. Mu mpera z'ikinyejana cya 18, Haiti, igihugu kiri ku mugabane wa Amerika Amajyepfo, cyari gituwe n'abirabura bakomoka muri Afurika bagurishijwe nk'abacakara bagera kuri miliyoni hafi 6. Abacakara baturukaga muri Afurika ku bwinshi bagapakirwa mu mato mu buryo bubi cyane, bagakora urugendo rugoye bapfira mu nzira ari benshi, abandi bakazagerayo bananiwe cyane. Bahagera bagatandukanywa bitewe n'imbaraga n'akazi bashobora gukora. Ababyeyi bagatandukana n'abana, abagabo bagatandukanywa n'abagore, yewe ntibazongere no kubonana ukundi. Bajyanwaga gukora ahanini mu mirima y'abazungu y'ikawa, ibisheke n'ibindi bihingwa byari bikenewe n'isi muri rusange. Haiti icyo gihe yari ikoronijwe n'Ubufaransa, bivuze ko imirima minini yakorwagamo n'abacakara yabaga ari iy'Abafaransa. Haiti niyo yari iya mbere mu gukora isukari nyinshi no kuyicuruza ku isi, ikaba ari naho hantu hari abacakara benshi ku isi. Mu kazi bahabwaga kaguye, utaragakoraga neza cyangwa ngo agendere ku mategeko y'abakoloni ba sebuja yarahanwaga, kandi mu buryo bw'agashinyaguro bigatuma bakomeza kuhapfira. Barakubitwaga, bakicishwa inzara, bakabambwa n'ibindi byinshi. Bari bategetswe kandi kugira imyemerere nk'iya ba sebuja bari cyane cyane abakristo b'abagatolika. Uwafatwaga afite imyemerere ya gakondo yo muri Afurika yaricwaga cyangwa akamanikwa cyangwa se yewe agahabwa imbwa zikamurya. Mu mpera z'ikinyejana cya 18, abacakara bari batuye Haiti bari bageze hafi kuri miliyoni 6. Byari bitangiye gutera ikibazo abazungu babakoreshaga, kuko batari bagishoboye gukomeza kubagenzura no kubatwara uko bishakiye. Bamwe muri bo batangiye kugenda bisuganya, batangiye umutwe ugamije kurwanya ba sebuja. Icyo gihe ni nabwo mu Bufaransa hari harimo kubimpinduramatwara Revolution Francaise yatumye babona ko Abafaransa badakomeye, bityo ko bashobora kubigaranzura bakishakira ubwigenge. Ku itariki ya 14 Kanama 1791, ahitwa Bwa Kayima, uwitwaga Bukman wari uyoboye mu mutwe, ategura umuhango udasanzwe. Bica ingurube y'umukara bayitangaho igitambo, barangije buri umwe wari uhari wese anywa amaraso yayo. Nuko bahabwa ubutumwa bwo kwica buri muzungu wese bari guhura nawe bamuciye umutwe, bakajyiwe bagatwika inzu ye n'ibirimo byose, hanyuma n'imirima yabo bakayangiza ku buryo nta kizasarurwamo. Mu minsi mike abazungu barenga 1000 barishwe, n'abariko bagerageza kwirwanaho Bukman wari uyoboye mu mutwe w'abirabura arahapfira, bica n'abandi birabura benshi bakabatwikira ku karubanda. Yari imirwano yuzuyemo iyicarubozo. Ubwo hatangiye kuvugwa ko ngo abirabura bagiranye igihango na shitani, kuko ko abirabura rero batangiye intambara yamaze imyaka irenga 10. Nuko ku itariki ya mbere Mutarama 1804, Haiti kiba ari cyo gihugu cya mbere cy'abirabura kibonye ubwigenge ku isi. Igihe cy'imirwano nticyaborohenye na gato, byabasabye ubwitange budasanzwe. Abenshi bahasize ubuzima, abandi bibasaba imbaraga no kutaruhuka. Nuko rero havutse imyemerere yitwa vudu, yatangiranye n'igihe nyine banywaga amaraso y'ingurube biyemeza guhangana n'abazungu. Abakoloni b'abazungu ntibayemeraga na busa, yewe na kiliziya gatolika yari ifite ingufu muri ako gace kubera abakoloni yarayirwanyaga. Ariko irashyira ishinga imizi nanone ikaba igikomeyeyo, yewe ni no mu bihugu bimwe na bimwe bya Afurika ubu ari naho yaba ifite inkomoko, nka Ghana, Benin, Togo na Nigeria. Ubu ku isi yose abafite imyemerere ya vudu bagera kuri miliyoni 40 zirenga. Usanga mu duce twose tw'igihugu hari insengero za vudu, cyane cyane ngo usanga ziri aho abacakara bakundaga kwicara batorotse imirima babaga bakoramo bakiherera bagasenga. Vudu gushingira cyane imyemerere yayo ku bintu kamere nk'amashyamba, imisozi, imigezi n'ibindi. Usanga abayibamo bajya gusengera mu misozi hejuru, aho bavuga ko bahurira n'imbaraga z'isanzure. Ngo muri iyo misozi bahahurira na za ruwasi, arizo mbaraga zigenga isanzure. Ngo ni za roho rero zireba ibibera ku isi kandi zigatuma babasha kuvugana n'Imana. Usanga kenshi bitirira vudu imyemerere yose yemera ko ikintu cyose kibaye ku isi gikozwe n'izo za roho.
zitandukanye bakazita vodu bemera ngo imana isumba zose yitwa mawu ikaba ari nayo itegeka izindi mana zose usanga bagira bati mawu kolo bivuze ngo imana ni nkuru bakongera ngo akpe na mawu bagira bati urakoze mana ubundi bati mawu ena bivuze ngo impano y'imana mawu ngo tashaya ibaho ku buryo nandi kigirwa mana shusho cyayo kibaho nkuko bigaragara ku zindi mana mawu ngo ntiyaremwe ahubwo yaremye izindi mana ngo ntiyigire uruhare mu buzima bw'abantu ahubwo ngo yaremye izindi mana cyangwa se za vudu kugira ngo zibe arizo zigira uruhare mu buzima bw'abantu mbese ngo ntigirwaho ngo yewe nta n'imihango yikorerwa ngo mbese barayishima gusa cyangwa bakayisingiza nta kindi kugirira neza ibiremwa byose muri Haiti hari aho usanga bayita bon Dieu bivuze mu gifaransa bon Dieu bisobanuye nyine imana nziza zindi zifatwa nk'imana ariko zo hasi zishobora no kuvugana n'abantu zikanakorana nabo usanga ngo ahanini izi za ruwasi zijya no mu bintu inyamaswa cyangwa abantu zimwe mu zizwi cyane ariko yitwa Erzuri Freda y'urukundo hakaba gu y'intambara sakpata y'indwara ari nayo ikiza dambala y'ubumenyi ndetse na heviyoso y'ihuba bakanemera rero imana yitwa Legba ngo ari nayo ijyana ubutumwa bw'imana ikabushyikiriza abantu hanyuma ikanatwara ubw'abantu ikabushyikiriza imana mbese ngo ni intumwa ntibemera iby'ijuru n'ikuzimu banemera kandi iyitwa Mamiwata Manita Yemesa ngo ni imana yo mu mazi abarobyi bayitinya kubi kuko bayifata nk'inyanja ishonje ishaka ikimira iteza imihengere mu mazi usanga bishushanya berekana umugore mwiza mu maso ariko igice cyo hasi akaba ari inzoka bubaha cyane inzoka y'impiri kandi ngo ntibashobora kugica aho bayibona hose bayita Dan ngo yafashije mu iremwa ry'isi kandi ngo niyo ikomeje isi n'ibiyiho irubahwa cyane kandi ikanubakirwa usanga mu bihugu byemera vodu nka Haiti nyine Togo Bene kana n'ahandi haba inzu zubakiwe izo nzoka zikiberamo zikanasengwa nyine iyo bagiye gusengera ahantu babanza kuhategura iminsi ibiri hakitwa konfuro bakahategurira rero ibiryo n'ibinyobwa bizakoreshwa ku munsi wo gusenga ku munsi wagera bagatangirira ku masengesho n'indirimbo baniyambaza imana nyine za zindi za Loas abakurambere babo bapfuye na roho zose bazi ko ziri hafi aho uko bakomeza basenga banaririmba ngo za mana ziraza zikinjira muri bamwe mu baraho noneho zigatangira kubakoreramo nibwo ujya kubona ukabona nk'imana y'urukundo ifashe nk'umugore cyangwa umugabo agatangira kubyina ukuntu aniyambura ubusa mbese asa nk'ushaka uwo bahuza urugwiro cyangwa banakora imibonano mpuzabitsina ibyo yakwikora byose rero ngo baba bamwubashye cyane kuko baba bazi ko ari imana zirimo kumukorera mbese ngo roho ye iba yagiye ikindi kandi uwafashwe n'izo mana ashobora gutwara amahirwe y'abarimo gusengeraho mbese ngo bisaba gusengana ubushishozi uwo nk'iyo asabye kunywa ku nzoka ako kanya uwo yisabye wese agomba kuyimwita noneho rero bakarara babyina banasenga ijoro ryose bugacya urukerera baririmba indirimbo ya nyuma noneho bagatangira kugenda bataha umwe kugeza nyine nta n'umusigaye
ukurikiye imihango yose ukirinda ibibujijwe na buri mana ugatanga amaturo yose kandi ukitabira imihango yabo yose ubu no waziragufasha cyane mu buzima ngo iyo hari uramutse abyirengagije indwara ziramutera yahinga ntiyeze abe bagapfa ndetse nawe agaterwa n'ubukene batanga ibitambo by'inyamaswa nk'ingurube ihene inkoko ndetse n'ibimasa ngo impamvu y'ibi bitambo ni uko amaraso yabyo n'inyama zabyo bigitoshye bisubiza imbaraga izo mana muri mana nto ziriya nyine zitwa lowa ngo igira ibyayo ikunda hari izikunda inzoga hari izikunda ingurube gutyo gutyo ibyo rero wihaye ikintu idakunda bishobora kukugirira nabi bityo rero ngo bashaka kugirira abandi nabi baba bafashe imana runaka bakayiha ikintu bazi ko idakunda kandi bakabikora mu izina ry'uwo bashaka kugirira nabi ngo ihite imurakarira rero ikamuteza ibyago usanga kandi buri mana ifite ibara ryayo bityo baba bashaka kuyihamagara bakisiga ibara ryayo ugasanga bisize nk'amarangi y'umweru ubururu n'andi atandukanye usanga muri zimwe mu nzu basengeyemo ubwo iyi myemerere yavukaga muri Haiti hagaragaramo bimwe mu bikoresho by'abakristo nk'imisaraba amashusho ya Yesu na Bikira Mariya amashapure n'ibindi babaga bafite icyo gihe dore ko idini rya Gatolika icyo gihe ariyo ryari rigezweho ibikoresho bari bafite icyo gihe rero byagumyemo kuko ryavutse mu Rwanda kandi usangamo inkota zishinze nk'ikimenyetso cy'amahoro cy'uko nyine iyo mirwano yarangiye igitangaje nk'iyo urebye inzu ibamo imana y'inkuba bayubakiye kavi ni ukuvuga munsi y'ubutaka usanga harimo imiyaga utamenya aho ituruka kuri ubu iyi myemerere ya vudu isa nk'ihuza abaturage batuye mu duce twa Haiti bahahuriye batandukanye bavuye mu bihugu bitandukanye n'imico itandukanye bagahuzwa gusa n'ubucakara bakabuvamo kandi batangiranye na ryo cyane cyane mu bidendezi bityo bakajya kogamo bagatangiramo n'amaturo bakamenamo nk'inzoga n'ibindi bashaka kuzira kumva z'abapfuye naho bahakorera imihango itandukanye usanga bajya kumva bakaziryamaho ndetse ngo bikaba ari n'icyubahiro gikomeye baba bahaye umuntu ushyinguyemo bafata urupapuro bakarwandikaho izina ry'uwapfuye noneho bakaruvugiraho amagambo hanyuma bakarushyiraho imyotsi noneho bakarutwika ibi ngo ni ukugira ngo wa muntu wapfuye atazazukira mu wundi muntu akamubamo barutwika rero bakoresheje ifu yihariye yakozwe n'umuherezabitambo wa vudu iyo fu iba ikonje noneho bakayimenamo peteroli kugira ngo bibashe gushya iyo umuhunga cyangwa wamuherezabitambo amaze gutwika rwa rupapuro aba yinjiwemo n'imana noneho agatangira gusuhuza abamwegereye abahereza ukuboko n'imbaraga nyinshi nta muntu n'umwe ngo wahumerewe kwanga kwakira ukuboko kwe kabone niyo izo mbaraga akoresheje zamububaza mbese ngo ni imbaraga ziba zivuye mu yindi si noneho wamuherezabitambo cyangwa umuhunga agafata icupa ry'ikirahure akarimena akanyanyagiza peteroli irimo ku muriro ugakomeza kwaka cyane igitangaje rya cupa yamenye ararihekenya akarikacanga ngo iyo imana zimugezemo aba afite ubushobozi bwo kurya ikirahure nyuma rero iyo imana zimuvuyemo usanga umuhunga atangara bitewe n'aho yisanga n'uko aba yabaye ukabona mbese bimutunguye mu byo aba yakoze byose nta na kimwe aba yibuka ngo bemera ko roho ye idahita igenda ahubwo iguma hafi aho ngo baba bagomba kumufata neza no kumwitondera kugira ngo ya roho itarakara ikanga kugenda mu gace ko yari atuyemo bose bateraniriwe nijoro kandi ntibigire baryama na gato ahubwo bakarara babyina abagore nabo bacana umuriro bagateka ikawa kugira ngo abahari bose barare bayinywa badasinzira ngo
mu guherekeza wapfuye bajya gushyingura bagenda baririmba kandi baba bagomba gusakuza cyane kugira ngo wapfuye amenye ko yapfuye koko bakanamubwira ko koko agomba kugenda. Bazengurutse isanduku irimo umubiri wenyine bakayizengurutse inshuro nyinshi kugira ngo wapfuye abure aho barimo kumujyana hanyuma muri nzira imugarura babone kwigendera. N'ibirozi ndetse na zombi. Zombi zikunze kugaragara cyane mu mafilimi akinnye ngo zaturutse ku misengere y'abavuto. Ubu ni abantu bapfuye bazurwa bakagaruka ku isi ariko batagifite imikorere y'ubwonko isanzwe. Ikindi abatemera bya foto bavuga ko ngo ishingiye cyane cyane ku birozi ko rwose abahereza bitambo ba foto ahubwo ari abarozi aho kuba bafasha rubanda gusenga. Ejo bundi aha muri 2010 ubwo muri Haiti habaga umutingito ukaze rubanda ntibabuze kuwuhuza nanone n'iyi myemerere ya voto. Ariko umuvugabutumwa wo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Pat Robertson wavuze ko ngo Haiti ubwayo yikururiye umuvumo ubwo yatangizaga imyemerere ya voto bakanywa amaraso y'inyamaswa cyagiye nyine bashakaga ubwigenge kuko twabibonye haruguru ngo bikururiye shitani bakora imihango yayo ngo babwiye shitani ko nibafasha bagatsinda Abafaransa ngo bazayikorera. Ngo rero kuva icyo gihe bikururiye umuvumo. Nyamara nubwo iyi myemerere ivugwa muri Haiti cyane abayisengeramo bari ku mubare muto ugereranije n'andi madini. Igitabo cya The World Factbook kivuga ko babarirwa ku ijanisha rya kabiri n'igice kimwe ku ijana gusa mu baturage basaga miliyoni 10 batuye Haiti. Cyakora gusa nanone usanga abari mu yandi madini bongeraho na voto bigatuma rero kumenya umubare nyawo wabo bitoroha ariko ngo baba barenga 50% ahubwo by'abaturage ni ukuvuga miliyoni zisaga 5 mu 10 zituye Haiti. Ikiganiro cy'uyu munsi nahakirangiriye mwari kumwe na Sangwa Jean Pierre. Amadini ni ukwemera. Abemus Papa. Andrea yari afite imyaka 33 arusha umwaka umwe Yesu kandi ngo ni nawe wari mukuru mu ntumwa zose. Amadini ni ukwemera kuri Radio Isango Star.